uyu munsi twasomye mu Befeso 5:6 dusoma no muri Zaburi 119 guhera ku murongo wa mbere kugera ku murongo wa 80. Ni amagambo meza akomeye ariko amagambo yamfashije cyane. Ni ijambo rivuga ngo nuko mwirinde cyane uko mugenda, mutagenda nk'abatagira ubwenge, ahubwo mugende nk'abanyabwenge, mucunguze uburyo umwete kuko iminsi iri mibi. Imana ishimwe cyane. Iri jambo ni Pawulo ari kubwira Abefeso avuga ngo mwirinde uko mugenda, aho mutagenda nk'abatagira ubwenge, mutabona iby'ibihe bibereka ngo mubyirengagize nk'aho bidahari, kuko ibihe biratwereka ko turi mu minsi ya nyuma, turi mu minsi y'iherezo. Ariko Pawulo yababwiye ngo mugende, mwirinde mugende nk'abatagira ubwenge, ngo mugende nk'abanyabwenge, ngo mucunguze uburyo umwete kuko iminsi ari mibi. Imana itugirire neza cyane. Yarakomeje ababwira ngo mushakashake kuko mwamenye mu by'Umwami wacu ashima, ngo ntimukaba abapfu, ngo ntimugasinde, ndetse n'ibindi byinshi cyane. Bene data, iminsi turimo iragoye, iminsi turimo iraruhije. Twirinde. Iri jambo ni ijambo ryawe nanjye. Twirinde mu byo tuvuga, mu byo dukora, uko tugenda, twe kugenda nk'abatagira ubwenge, ahubwo tuba abanyabwenge kuko iminsi ari mibi, iminsi ya nyuma, iminsi igoye benshi, iminsi mibi. Bene data, Imana itugire neza cyane. Ariko ibyo ntabwo twabyishoboza. Niyo mpamvu yavuze kuri 6 umurongo wa 10 ngo ibisigaye mukomerere mu Mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi, mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Kuko tutakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana abatware n'abafite ubushobozi, abategeka isi y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu kirere. Nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangire byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Imana itugirire neza cyane. Pawulo yibukije Abefeso yuko intambara turwana si intambara y'uburyo bw'umubiri, intambara turwana si intambara yo kurwana mu buryo busanzwe, ni intambara y'uburyo bw'umwuka. Tuvuga ngo ifite imbaraga kuruta intambara y'umubiri. Arangije arababwira ngo mukomerere mu Mwami. Turi mu Mwami turanesha, turi muri Kristo turakomera. Avuga ngo mukomerere muri Kristo, no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Imana ishimwe cyane. Nk'uko n'izindi ntambara zose zisaba intwaro, n'iyi ngiyi isaba intwaro, intambara yo gusaba intwaro. Noneho ngo mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Imana ishimwe cyane. Ijambo ry'Imana riratubwira ukuntu ngo gukiranuka ari icyuma gikingiye igituza, inkweto ari bwo butumwa bwiza bw'amahoro twiteguza, kandi bigeretse kuri ibyo ngo kwizera kube nk'ingabo, ariko ko tuzashoboza kuzimisha imyambi y'umubi, ngo agakiza kabe ingofero, ngo kandi ngo dusengeshe umwuka iteka. Imana itugire neza cyane. Ni byinshi cyane, ariko ikintu nashaka kubabwira bene data, nagira ngo mbibutse nanjye nibutsa yuko ntabwo turwana intambara y'umubiri. Dukeneye imbaraga, dukeneye kunesha, dukeneye kwirinda, dukeneye kuba maso, tugacunguza uburyo umwete kuko iminsi ari mibi, kandi tukarwana tukamenya ko turi ku rugamba, turwana n'umwanzi. Imana ishimwe cyane. Hanyuma no muri Zaburi naho ni amagambo avuga ngo hahirwa abagenda batunganya bakagendera amategeko y'Uwiteka, ngo hahirwa abitondera ibyo yahamije bakamushakisha umutima wose. Imana ishimwe cyane. Ijambo ry'Imana ryakomeje kutubwira ukuntu nabonye umutwe w'aya magambo navuga kugendana n'Imana, gukora ibyo Imana ishaka kuko iminsi ari mibi. Imana itugire neza cyane, kandi ntabwo twabyishoboza, ariko hamwe na Kristo tuzanesha. Imana ishimwe. Kuri 11 baravuga ngo nabikiye ijambo rya mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Imana idufashe. Ntabwo bishoboka ko umuntu ubwe yabasha kunesha ku bw'umubiri wacu bwa kamere, ku bw'uko duteye, ariko iyo tubitse amagambo y'Imana mu mitima yacu, tukemera Kristo agatura muri twebwe, tukemera Kristo akadutegeka, akatuganza muri byose bitugoye, tubasha kunesha naho byaba bikomeye, tubasha gutsinda. Umunsi tuzemera kurwana, tukamenya yuko tutarwana n'abantu, ahubwo turwana n'imyuka, tukemera gufata izo ntwaro zose z'Imana, tukemera Kristo, tukemera kugenda mu mategeko ye nk'uko adushaka, tukemera kumwumvira. Imana izabana natwe. Imana ishimwe cyane. Numva ari ibyo nabasharinga uyu munsi. Imana yongere kwibutsa, nanjye yibutse yuko
ntabwo turwana n'abantu, ntabwo turwana n'ibigaragu, turwana n'imyuka. Kandi kugira ngo dutsinde dukeneye imbaraga, dukeneye kwambara intwaro, dukeneye kugendera mu mategeko y'Imana. Imana ibahereze umugisha. Shalom shalom.